Ямар мөгөө үнээс. He's very handsome. Daddy, you know I love you. What a cause they couldn't do that. What a cause they couldn't.
everything I could ever want in a father. Daniela, you know I love you, I miss you, but that's what life brings, yeah? Yeah. Listen, your magambo, hari gifts na zanye, ndari skopo sozare vishi mge, nifuzagako ahaba hari ariko na tivazo, azabile bakuri online. Nazanye gift zo gushimira. There are very many people nashimira bamfashije nabuze amagambo. Ariko ndashimira every single family, ndashimira Chusa, ndashimira Manzi and Sophie, ndashimira Eddie and Bella. These guys are amazing. Nagunzu ukuntu nabibabwira, I wish apostle waziye kujya mubwire ko afite abakristo. Nagunzi uburyo nabashimira bo mwese ku murongo, but ningira amahirwe yo guhura na each one of you. Ijambo ryonyine muri bwumve ni thank you. Ndashaka gushimira umuntu watumye menya Noble Family Church and Women Foundation. Iyaba atariria kolye simba mpagaze hano. Ndashaka gushimira Dina. Dina warakoze kumva ijwi ry'Uwiteka ku ntumero ya munsi muri Blessed Monday. It was indeed my Monday. Undi muntu ushaka gushimira ni umuntu watekereje Blessed Monday. Ni pastor wacu nk'abakobwa ubu nagiye mu kindi cyiciro. Pastor Liz. Pastor Liz ndagushimiye bikuye ku mutima ko wabaye a leader and everything someone can hope for. Warakoze gutegura Blessed Monday, because I'm sure you were there that day. Thank you for everything. Undi muntu ukomeye cyane nshaka gushimira ni umuntu watumye my spiritual mother abaho uyu munsi, ni Mama Kabeza. I love you deeply. Ndagukunda. Undi muntu ushaka gushimira ni apostle, kandi nago ahari I'm very sure ko Mama Kabeza ari bumugerezeho impano ye. Mbwirira apostle ko mukunda. I love her. I hope aza kureba irishimye. Imana imfashe. Amen. Munushimira atararengaho. Munyemere nshimire umubyeyi. Bajya bavuga ngo uwambayikirize ntamenya ko kera. Niba hari umuntu watanze imbuto irenze izindi nini mudashobora kumva, it was our apostle. Mungu yari gushyigikira umukobwa ukora umukobwa we cyane, maze arankunda aranashyigikira birenze. Imana itibagirwa ineza, ndabizikaribiza kubireba, ntizahwema kumugirira neza. And my husband, and you did know this. We're almost making 1 month in marriage on Tuesday. We're
growing old. Madame Tracy, na Monsieur René Patrick, Mali Bamugisha, Tunisie.